tubifurije gukomeza kugubwa neza no kugira amahoro n'amahirwe imana ikomeze ibarinde kandi ibaho umugisha uko bane bahoze mu buyobozi bwa adeperi bakozwe iperereza ku byaha byo kuba umutwe w'iterabwoba itorero ry'abanyamwuka adeperi rimaze igihe kinini rivugwamo uruntu uruntu rwanagejeje aho ubuyobozi bukuru bw'igihugu bukurikirana ikibazo cyaryo bugashyiraho inzego nshya mu minsi ishize inzego zishinzwe ubugenzacyaha zakuziperereza kuri bane mu bari abayobozi baryo ku cyaha cyo kujya mu mutwe w'iterabwoba ndetse bahatwa ibibazo muri kanama bibiri na makumyabiri umwe ku wundi abo bayobozi bane barimo revera karuranga efurembo uwo ari umuyobozi w'itorero revera karangwa john wari umuyobozi wungirije umuhoza oleri ushinzwe imari n'ubutegetsi muri komite iyoboye ubu na pasiteri gatemberezi muzungu polo wari umunyamabanga mukuru ababimye ngoma muri gicurasi bibiri na cumi na karindwi ubwo basimburaga iyari yoariyobowe na bishop sibomana jean na bishopu rwa gasa tom kugeza umwaka ushize ubwo bakurwagaho kubera umwuka mubi wari mu itorero ufitanye n'amakosa ashingiye ku miyoborere icyaha bari bakurikiranweho gikuru muri byose cyari cyo kunyereza umutungo w'itorero ari na cyo ya bagikurikiranweho mu nzego z'ubutabera kuko dosiye yabo yashyikirijwe ubushinjacyaha kuwa cumi ukwakira bbiri inyandiko yibazwa igihe dtcomu yabonye igaragaza ko ibyo umwe muri bo yabajijwe ubwo Rebo kukimihurura mu mwaka ushize uwo ni no umuhoza oreri ushinzwe umutungo imari n'imishinga muri komite y'inzibacyuho yashyizweho n'urwego rw'igihugu rw'imiyoborere rgb yakozweho iperereza ku byaha birindwi birimo icyo gukoresha ibikangisho kwiha ububasha ku mimitari yawe gufata icyemezo gishingiye kwitonesha ubucuti urwango ikimenyane cyangwa ikene wabo kunyereza umutungo gukoresha nabi umutungo ufitiye rubanda akamaro kwika inyungu zinyuranyije n'amategeko no kuba mu mutwe w'iterabwoba ni iperereza rishingiye ku bikorwa we na bagenzi be bivugwa ko bakoze bigize ibyaha mu gihe bitandukanye guhera muri bibiri na cumi n'umunani aho nko ku cyaha cyo gukoresha ibikangisho gishingiye ku gutera ubwoba umugenzuzi wakoze raporo ku mikoreshereze y'umutungo torero muri bibiri na cumi n'icyenda iryo genzura ryakozwe kuva ku wa cumi kugeza ku wa makumyabiri ukuboza bibiri na cumi n'icyenda aho ngo raporo y'uwo mugenzi iyo arimo ibyaha uyu mugore yakoze maze akamutera ubwoba ko mu gihe atahindura byazamugiraho ingaruka bivugwa ko mu bisobanuro uyu mugore yatanze mu nzego zibishinzwe yatsinze akavuga ko nta muntu yigeze ashyiraho ibikangisho ko n’abagenzuzi babiri birukanwe mu mirimo yabo muri iri torero atigeze abangira kuyisubiramo ahubwo ko icyo gihe babisabye uwo umuyobozi mukuru w'itorero Umuhoza yarezwe kandi kuba ari mu bayobozi bo muri iri torero bashyizeho kompanyi irinda umutekano w'ibikorwa bya adeperi n'ibyo mu ngo zabo hanyuma hakorwa ipiganwa yatsinzwe yitwa eyasiko akaba ariyo ihabwa isoko naho hiseke yari yatsinze ntiri habwe yanandika ibaza uburenganzira bwayo nisubizwe bivuga ko uyu mugore inshuro nyinshi yagiye yumvikanisha ko ntaho ahuriye n'amasoko n'amasezerano ajyanye n'iryo soko ibijyanye n'icyaha ni cy'iterabwobo mu kwakira bibiri na cumi n'umunani umuhoza yagiye mu butaliyani mu butumwa bw'akazi icyo gihe ngo yari agiye kuganira ku masezerano adepr yagombaga kugirana n'ikigo cyo muri ki gihugu cyitwa DM broadcast cyagombaga kuyiha ibikoresho bya radio rifu radio na televiziyo iri mu mishinga itekerezwaho mu gihe kiri imbere urwo rugendo ngo rwari rugamije kuganira kuko itorero ryananiwe kwishyura urwo ruganda icyo gihe ngo rivera karuranga efuremu wari umuvugizi w'itorero yamusabye ko bahurira mu bubirigi mu gikorwa cya gishumba cyo gusengera abapasiteri babiri barimo uwitwa mu mboneko coroneye na habimana veza amakuru agera ku kinyamakuru gifite doti komu avuga ko uwo mboneko yahunze igihugu ahungira mu mufaransa ndetse ko yahamijwe ibyaha bya jenoside yakorewe abatutsi agakatirwa n'inkiko gacaca mu yahoze ari perezida ya cyangugu rusizi y'ubu muri uwo muhango w'amasengesho warangiye habimana vesa ahawe inshingano zo guhuza ibikorwa by'itorero mu Bubiligi no mu bufaransa mu gihe mbone ko we yasengewe nk'umu pasiteri ukorera mu itorero ryo mu bufaransa ariko ufite inshingano zo kuriyobora itorero ryo mu bufaransa umunsi ku wundi muri uwo muhango kandi wo gusengera abo ba bivugwa ko hari abandi bantu barimo witwa mukasa arwayizi ukorana n'umutwe w'iterabwoba wa arayenisi hari amakuru ko umuhoza yicujije kuba yaritabiriye uwo muhango kuko ngo igikorwa kirimo abarwanya igihugu giheshe isura mbi itorero muri bibiri na cumi n'icyenda kandi adpr yashinze ishami muri kenya mu nkambi y'impunzi abanyarwanda barimo abahunze banyuze muri repubulika iharani ya demokarasi ya kongo abarundi ndetse n’abanyekongo muri iyi nkambi hashinzwemo icyumba cy'amasengesho cyiswi adpri prayer room omoja free cyahawe umugisha n'umuyobozi wa adpri mu rwanda hari inyuma yuko itorero rya adpr muri uganda ricitsemo ibice abataremeye kuyoboka rnc bagatotezwa bamwe bagafungwa abandi bagashaka uko bagaruka mu rwanda y'igitaraganya aho muri kenya abashaka abayoboke muri rnc berekejeyo amaso revera karuranga efuremu yanditse ibaruwa yemerera ubufatanye abashinzira ishami muri kenya mu gihe ngo bari bafite indi migambi ihishe bivugwa ko umuhoza na we yari ashyigikiye ko ubwo bufatanye bubaho amakuru ikinyamakuru gihe ifite n'uko icyaha cyo gukorana n'imitwe y'iterabwoba ubushinjacyaha butakibakurikiranyeho kuko nta bimenyetso bifatika byari bihari kandi amategeko arabiteganya Hari umwe mu baganiriye n'ikinyamakuru ya dot com wavuze ko bishoboka ko abo bayobozi batari bafite amakuru ahagije ku bikorwa by'abo bantu bagiye kwimika mu Bubiligi n'abo muri Kenya. Abakurikiranira hafi ibi, ibibera muri ADEPR bakunze ba, kuvuga ko itorero ryanagenze biguru ntege mu gikorwa cyo gutangiza itorero mu bihugu birimo Mozambique Awa na Afrika yepfo, kubera abatavuga rumwe na Leta baha barizwa. urugero rwa hafi nurwo muri we bibiri na cumi n'umunane ubwo pasteri zigira inshuti misheri waru kuriye ivugabutumwa n'amahugurwa yerekezaga mu giterane cy'itorero fuluness of god international ministries bifatanyije na palani pentecoste church ministries muri afurika yepfo kubwiriza ni urugendo rwavuzweho byinshi ariko adpr iza gutangaza kwikosa ikosa y akoze ari ukujya mu ivugabutumwa atabimenyesheje nyamara we akavuga ko yanditse abimenyesha ubuyobozi nkayo nguku ko niko bimeze ibijyanye n'ibi bivugwa yuko adepere ishobora kuba hari uruhare irimo kugira mu mitwe y'iterabwoba ariko ikigaragara ni uko basanze bitabahama akaba ariyo mpamvu batigeze bagira ibyo bakurikiranwaho ngayunguku twifurije gukomeza kugubwa neza no kugira amahoro n'amahirwe mwane komeze barende kandi bahumuge eshatu baba